biragoye cyane kuba utari umuntu uri hejuru y'imyaka 65 ukaba kandi uri umuntu w'umunyarwanda cyangwa se umunyarwandakazi, uri umudiaspora cyangwa se wanahandi hatandukanye ukaba utazi uyu muntu. Ni icyamamare bose bakunda baramuzi, nyite IGICU Bruce. Uyu nguyu ni icyamamare cyabikoze birakoreka, cyabiciye biracika, ariko reka ngo tuganirire hamwe imva n'ivano, amakuru cyangwa se amateka yamuranze muri rusange kuva mu bwana kugeza muri aya magingo. Ni benshi batayazi, ariko kuri aya magingo naje kugira ngo mbigukorere bivi muzi bishitse imizingo. Ikaze ngende jobless. Ibyo bamara byo mu Rwanda byo ni byinshi cyane twese turabizi, ariko kuri aya magingo ndagira ngo nibande kuri IGICU Bruce. Benshi muramuzi ku izina rya Bruce Melody. Uyu nguyu iyo mukimwumva mwita mwumva ubutene bwinshi agiye akoresha, harimo yuhu ndetse n'ibindi bitandukanye. Yavutse nk'abandi bana bose nk'uko bisanzwe, umwana aravuka akarira. Nibwo ku itariki ya 2 z'ukwa gatatu mu mwaka w'1992 nibwo uyu muhanzi Bruce Melody, ntabwo ari yakabaye umuhanzi, nibwo uruhinja rwarize barwita IGICU Bruce. Yavukiye mu kagari ka Kamashashi, umurenge wa Nyarugunga, akarere ka Kicukiro, mu muryango w'abana 4, akaba ari umwana wa kabiri. Ndavuga n'abahungu 2 n'abakobwa 2. Ise wa Bruce Melody yitabye Imana. Bruce Melody afite imyaka 3 gusa y'amavuko. Hadaciye kabiri umwaka w'2012 nibwo na nyina wa Bruce Melody yaje guhita yitaba Imana. Ubu bwari ubuzima bushariye cyane kuri Bruce Melody. Ese ko ubuzima bwari bwoye uyu Bruce Melody tubura ko aya magingo yaba yarize cyangwa yaricikirije mo hagati bijyanye n'ubuzima bubabaje cyane yabayemo? Uyu Bruce Melody yize amashuri ye abanza kuri groupe scolaire Busanza, akomereza kuri groupe scolaire Kanombe. Iyo ni primaire cyangwa se amashuri ye abanza. Yaje kuba yakomereza amashuri yisumbuye muri Efoteke, arakomeza muri Islamique de Rwamagana. Nibwo kandi yakomeje amashuri ye nk'uko bisanzwe, yize bimugoye kuko atari umuswa, ahubwo Bruce Melody bijyanye n'ubuzima bubabaje cyane yabayemo. Yize indimi ndetse n'ubuvanganzo. Muri make urimo avuga ntabwo yarukuye imihanda. Uyu Bruce Melody nkuko abahanzi benshi bagiye batandukanye bakurira muri kwaya, uyu Bruce Melody nawe yaje kuba yakomereza muri korali, aho bamufashije noneho akajya hangana indirimbo. Ariko ikibabaje, indirimbo yahangaga ntabwo bazaga agaciro cyangwa ngo bakamuhe nkawe waziganze, ahubwo indirimbo yabaga yahanze bazihaga abandi bantu bakazigisha abandi muri korali, atari uko Bruce Melody yabaga nta mpano afite. Bruce yumvagamo impano yo kuririmba. Nibwo akimara kurangiza kwiga yahise akomeza kwihugura mu bijyanye na production. Ahangaha rwari urugendo rwari rugoye cyane. Bruce Melody nibwo wa mugani wa Amajide Black ni ukunda kuvuga ngo Bruce Melody namukuye kure, aho abantu batakekaga. Bruce Melody yakomereje muri studio ya Amajide Black aho yigaga production, ariko muri studio ya Amajide Black ntabwo ubuzima bwari bwiza cyane. Mu gihe babaga bagiye kwiga, Bruce Melody baramuhezaga bakamushyira hanze maze bakigisha abandi, Bruce Melody agasigara. Studio ya Amajide Black yitwaga Black Gang Studio. Gusa ariko nubwo ibyo byose byabagaho, Bruce Melody ntabwo yaburaga akatora, dore yuko burya ikintu ari impano yawe urakigendana aho muri. Bruce Melody muri studio yakoreragamo ya Amajide Black muri Black Gang Studio, Bruce Melody bagenzi be baje guhita bagenda. Bruce Melody asigara muri studio wenyine. Nibwo yaje kugira gutya nibura agira izina runaka yubaka. Hadaciye kabiri Bruce Melody yahise yirukanwa muri studio ya Amajide Black. Hari akandi ga studio kari hafi aho ngaho, Bruce Melody niko yahise ajya kwisunga bamuha akazi. Ariko Bruce Melody nabo dore ko afite akarande mu kwirukanwa, Bruce Melody hadaciye kabiri naho bahise bamwirukana. Mbese ubuzima burakomeza buramusharirira. Nibwo yahise yibuka yuko kwa Amajide Black hari studio nubwo bamwirukanye yagira gutya akajya kuba yatakamba. Ariko Bruce Melody yarahageze kubw'amahire kuri we, asanga studio barayigurishije harikoreramo abandi bantu. Bruce Melody yahise ahaka akazi nuko maze barakomezanya.
mu mpera za 2011 nibwo Bruce Melody yakomereje muri iyo studio yari yagurishijwe na Ama-G The Black akorana umwuga wa producer cyangwa se wa production na mugenzi we Rick bari baramubwiye ati uwo muntu mujye gukorana ashaka kuko afite impano yo kuririmba, yaririmba gusa akagendera kure ibintu bya production. Ariko Bruce Melody we ntabwo yabyumvaga neza cyane 5-5, ahubwo Bruce Melody wayumvaga ikintu kizamubeshaho ari ukuba yakomeza umwuga we wa production. Ariko Rick aramubwira ati reka niba dukore indirimbo imwe izaduha icyerekezo cyaho tugomba kuba turi. Bahise bakorana indirimbo bise Tubivuyemo. Iyi ndirimbo yasohowe mu mwaka wa 2012. babona Bruce Melody ko yayobye impano, nibwo bakomeje barakora arangije akora indi ndirimbo yise Telefone, nayo ikundwa n'abatari bakeya cyane. Nuko arakomeza akora izindi ndirimbo, nibwo yaje kuba yakora Uzandabure, ihindura ubuzima bwa Bruce Melody, gutyo akomeza kugenda akundwa n'abaturarwanda. Wakwibaza nguti ese Bruce Melody, iri zina Bruce Melody yarikuye hehe? Kuri we akeka ko iri zina nk'uko se yari mwise muri cya gihe cya Bruce yarakunzwe cyane, niho we atekereza ko yaba yarakuye iri zina rya Bruce, nawe aryubakiraho nk'uko we yarazi neza yuko umwuga wakora yakora melody cyangwa se injyana ari ibintu bye. Bruce ahisemo kongereraho melody nk'umuntu wabaye producer. Bruce Melody ubuzima bwe bwaranzwe no kuba yakora cyane. Bruce Melody yarakoze arahatana, nta munsi abanyarwanda bigeze babura ibihangano bya Bruce Melody. Tariki 4 Nzeri 2012 nibwo Bruce Melody yakiriye inkuru itari nziza cyane, yamusubije hasi bikomeye cyane, ari nabwo abantu bakomeje kumuharara baramukunda, ariko nyuma y'icyumweru bahita bamuta birarangira. Ntuzacikwe n'inkuru cyangwa se agace ka kabiri ku mateka ya Bruce Melody. Ngendi Jobless Asla Vista. Ese ni ikihe kintu cyaba kirakubise hasi Bruce Melody tariki 4 Nzeri 2012? Kubera iki abantu bamuharaye icyumweru kimwe nyuma y'igihe bagahita bamuta? Ntuzacikwe n'igice cya kabiri kivuga ku mateka ya Bruce Melody. Ngendi Jobless, kunda cyane. Jobless you, witega Imana abane namwe. Ciao ciao.